Baji jaja nabo. Mumeze neza se? Umva, waboye abanunguye kabisa. No. Njyewe umva, ejo ku itariki, n'ejo se buriya, kuri 18 bafite iyi ndirimbo yitwa ya gahunda. Kumwigisha. Ninde uri kwigisha undi se buriya? Njye ndabona mukecuru nari ubizi. Ndabona umuzungu ari kumwigisha. Cyuma neza. Neza. Suhuza abantu banjye, babwira ibya alubumu yawe. Uri live? Oya man, serious? Uri Ndi kumbeshya? live pe. Ubu uragira ngo wumve nibaraguza uburyo Aya ndi. mwanyinisha. Bongera babaze ngo mwongere munsubiremo bwa bugabo wivugisha, bwa bugabo mwivugishaga Wagira turi ngo babiri. Wagira ngo ni umuratini, niko bari kuvuga ko wagira ngo uri umuratini. Serious, turi live? Kuri Oya, TikTok. Eh, ni TikTok. Ya, ndabasuhuje cyane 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 cyane, nizere ko mumeze neza. Baragukunda, Papa Cyangwe. Nanjye ndabakunda cyane. Umuntu bagende witwa bumve Queen. Alubumu. Alubumu ya Papa Cyangwe, Kansirida. Hari indirimbo yitwa Kansirida na y'amana. Kansirida ngo aragutsirita, ariko Kansirida aragutsirita. Kansirida wo mu cyaro. Ngo aranagutsirita. Twaje gusura Kansirida. Ngo twiyuzuye hano. Harakonje. Ya baji jaja. Wabara wese ntabwo ari live. Rira, ariko uyu nguyu uramuzi buriya. None si iyo live? Ese wamuhaye, wamwihereye? Oya, yabaye Reka nyinshi. none tumuhereze inoze. Ubu uriho se? Ariko kubera Ndi kuri radiyo. Ari kuri Eh, nijoro turiho, turiho, mumeze neza, nizere ko mumeze neza, natwe tumeze neza. Ndabasuhuje cyane cyane, waboye. Turi nabo. Mumeze neza se? Umva, waboye abanunguye kabisa. Bamubyukiye. Umva, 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 mugende mube mwumva alubumu, mube mwumva alubumu. Waboye ejo aranasohora indirimbo, mugende mube mukanda ku kazogera. Ya gahunda. Ya gahunda nyine muyubahirize mufitanye nawe ejo ku munsi w'ejo kabisa. Iteye isesemi shawe. Ngakingire numve. Mumeze mute? Good mood. No. Njyewe umva, ejo ku itariki, n'ejo se buriya, kuri 18 bafite iyi ndirimbo yitwa ya gahunda, ya gahunda rero, ya gahunda, ya gahunda, ya gahunda, tubahurize, tubahurize. Wese uricara kuko tugomba kwicara ukatwereka ibyiza. Ngwino hano unsurize bano bantu good mood we, ubabwire ibyiza bya good mood. Good mood. Babwire. Hello, hello. Ntabwo ari gusubiza ati live hariho abantu 200, babwire. Twaburanye tubona. Babwire ibya hano hino. Eh. Hello, mukomere, mukomere. Hano ni kuri Good Mood Beach Resort. Iyo umuntu yagezeho nyine ajya muri good. Ahantu ni heza cyane, muzahashokere. Ni ahantu hitwa Good Mood. Good mood sha. Kandi ni ahantu ha fresh hositera. Urankubita.